twongeye kubaha ikaze bakunzi ba Precision TV nkuko tumaze iminsi tubasezeranya yuko tugiye gutangira ibiganiro hano muri guma mu rugo ubwo rero tumaze iminsi rero tubategura ibiganiro biryoshye n'abatumirwa batandukanye tumaze iminsi rero tubasezeranya abatumirwa batandukanye muri iyi minsi rero tukaba tuzadukorera mu rugo nagiye nakira ibibazo byinshi bitandukanye nagiye nakira ibitekerezo bitandukanye ariko kuri ubu ngubu tukaba turi hano kugira ngo tubisubize no kugira ngo tugire tubashimishe abakunzi ba Precision TV aba ndi kumwe n'umutumirwa hano rero nk'uko mumubona muri aha amakuru ni meza kabisa biragera neza kabisa nk'uko mubibona twari dufite umujere mwiza cyane hano handi samugaye muramubona hano akaba agiye kutuganiriza rero kuri iyi porogaramu ya guma mu rugo uko imaze iminsi imeze ese yamwakiriye gute ese mwebwe aho ngaho muri guma mu rugo iri hose ku isi hari topiki nyinshi tuganiraho muri kino gihe muri iyi minsi isigaye yose amakuru Peter umeze neza twibwira ariko abantu Precision TV bagukurikiye bakumenye amazina yanjye nitwa Peter ngira abakunzi ntuye hano muri Tennessee muri state ya Tennessee mu mujyi wa Nashville mbese uri diaspora kabisa ndi diaspora ndi diaspora nkaba hano muri Nashville murakoze urakoze murabyumvise ni Peter akaba atuye hano muri Tennessee muri Amerika nk'uko murimo murabyumva ni ukuvuga ngo abadukurikira bari muri Amerika yaba ari muri Aziya yaba ari muri Europe mwese tukaba turimo kuvugira hano muri Amerika amakuru y'ubuzima busanzwe se guma mu rugo igufashe gute guma mu rugo iri aho ngaho nk'uko bizi nyine iyo umuntu ari mu rugo aba asa n'uboshwe nyine iyo utagira ahantu ujya cyane cyane twese byaratugoye kubera ko ni ubuzima tutamenyereye usanga nyine tuza mu rugo ariko tukagira n'umwanya tukajya hanze mu bikorwa bitandukanye ariko guma mu rugo yabaye nk'iducanga ariko twageze aho turamenyera ubu biri kugenda guma mu rugo rero yatumye abantu benshi menye kuvanga abagabo bafite ingo urubatse hari umusore are you single searching or are you yes of course I'm single yeah okay ntabwo nubatse ndacyari silibateri nk'uko tubivuga ariko nyine biri aho ngaho impamvu yimbi kubajije ni uko yuko abari mu rugo nabonye abagabo bafite abagore barimo barakora akazi bose baramara ku ma social media ze bateka bahetse abana bafasha abagore bizera ko ababyeyi bacu turabakunda cyane akazi karagabanutse kubera ko abagabo nyine babaga bari mu rugo wowe se nk'umuntu w'umusore uri singo nk'uko bitubwiye bimeze bite mu rugo wakoraga iki murakoze nk'uko bisanzwe nyine ku muntu uri singo cyangwa wenda udafite urugo utubatse hari ubuzima bumwe agenda atandukaniraho n'umuntu wubatse natwe nyine abasore bakiri bakiri bato cyangwa tutarashaka usanga tugira akitivite zimwe na zimwe zitandukaniraho n'abantu bubatse muri rusange mu rubyiruko nkatwe usanga nimba ndi mu rugo harimo jimu abasore nabonye benshi bubaka umubiri wese wubaka umubiri uku nguku niko nimereye kubaka umubiri nyine bisanzwe ngewe nkunda siporo yo kwiruka ngira ngo niyo mpamvu ntajya nzana n'amatuza cyane birya bita ama six pack njye nikundira ariko zanaza rero six pack zishatse buriya azaza simbizi ariko mu busanzwe ngewe workout yanjye iyo ndi gukora siporo nkunda gukubita za push up urumva ni mu nzu cyane niho twashyize ama gym ubundi nkicara ama activite areba ibijyanye ni amakitivite ajyanye na siporo ngewe ndasohoka hanze nkiruka aho ntuye nagera mu nzu nyine urumva ni ugukora pompaje hanyuma nkicara mu nzu nkateka ingasha narangiza nimba amaze koga nkareba icyo ndya akitivite zo mu nzu ubundi umusore agomba kureba wenda rimwe umusore usukunda kuryama hari abasore bakunda kuryama cyane kubisa ukabona yaryamye kandi ibyo gukora birahari kuguma mu rugo ntabwo bisobanuye yuko urashobora kugira ikintu ukora kandi kigufitiye akamaro ariko kirimo urimo cyaguha n'amafaranga wese uryama cyangwa urakoze nk'uko bivuze kuryama byo ni ibya buri muntu ariko kandi kuryama k'umuntu hano cyane cyane ndavuga hano muri Amerika twamenyereye ibintu byo gukora ntabwo wakora amasaha yose ngo wirirwe mu nzu
tugira aho tukaryama ariko iyo umaze kurukura byuko kicara ukajya kuri laptop yeah ukaba hari ibintu wareba ukaba hari ibintu washaka bijyanye no kwiyongera ubumenyi mbese activite n'ubwo buryo bigendamo none ukareba ibintu ushaka kumenya ukareba ama TV show cyangwa ukareba za movie yeah muri rusange ni ibyo ngibyo tuba turimo yeah muri guma mu rugo arakoze cyane Peter iri Precision TV tukiganira mu kiganiro cyanjye cyitwa Bahati Talk Show nkuko muri bibona rero ifite umutumirwa hano mu studio so rero abafite ibibazo muri studio muri aje rero bano muri studio batume tugara bisanzwe hari ibibazo ugenda ubaza umuntu urumva abandi babakeneye kumenya cyangwa se bikabubaka cyane mu buryo busanzwe ubwo twe tugane muri guma mu rugo kuko bisanzwe kuri iyo season turimo sibyo so rero nkuko watubwiye watubwiye ibijyanye no kuguma mu rugo y'ibyo wakora siporo n'iki ubundi wize ibiki cyangwa se ni ibiki wumva uzakora mu minsi iri imbere mbese kariyeri yawe ni iyihe nk'umusore waje uvuye iwacu muri afurika ukaza hano muri amerika ubona ufite iyihe gahunda hano muri amerika ni ibyo ushaka kwiga ese uri muri iga ese gahunda ufite ni iyihe murakoze nk'uko tubizi rimwe na rimwe ubuzima bwa hano muri amerika bugenda butandukana n'ubw'iwacu aho twari dutuye mu rwanda urabona nkanjye mu rwanda nari mba mu rugo nyine n'ababyeyi njya mu ishuri ndiga narangije ishuri rya secondary high school muri 2013 ndangije rero ubwo buryo nibwo natangiye gushaka ibyangombwa nza muri amerika rero ntabwo nabaye mvuga ngo nakomeza université uko bisanzwe rero iyo tugeze hano muri amerika rimwe na rimwe urumva ubuzima buba buhindutse utangira kumenya kwanza mbere yo kuvuga ngo ndajya mu ishuri cyangwa ibindi reka mbanze nshaka amafaranga nimba ari iyo transport urabizi rimwe na rimwe hano imodoka niyo maguru tukavuga ati reka tubanze dushake wenda amafaranga tugure imodoka hanyuma tuzajya tubona iki tujyana ku kazi iki tujyana ku isoko tubanze duhindure ubuzima muri make wowe wibaze cyane mu kubanza kwisuganya agafaranga kabasa kaboneka yes reka karimo karaboneka agafaranga kari kuza mbese nabyumvise rero n'umusore mu mushake cyane agafaranga karimo karaboneka ni byiza cyane twagiye ni ikihe kintu kikugira nka Peter by'umwihariko ikintu kiri unique niwe mwihariko wawe ku buryo umuntu abonye Peter ahita avuga ati Evan uyu niwe Peter ya Peter mu rwego ibibazo bigutunguye ku buryo nzi ko ibyo uvuge nibyo uri sibyo nicyo kugira umwihariko uburyo wa muntu avuga ati Peter mukunda iki kwe umwihariko ya muri rusange hari ukuntu umuntu aba yiyizi hari n'ukuntu abandi baba bakuzi rero muri bike byanjye niyiziho ndi umuntu ukunda gusabana n'abantu cyane usabana cyane nkunda abantu nkakunda ko dusabana mbese nanga umuntu ubabaye kubera ko rimwe na rimwe iyo mbonye n'abadiaspora bagenzi banjye hano tubana mba nshaka ko twishimana rero mu bintu biri unique cyangwa nkunda cyane ubundi we ni ibintu byo kwishima cyane nanga umuntu ubabaye cyangwa kubona umuntu ubabaye mba nshaka ko buri muntu wese yishima kandi nkakunda kuganira n'abantu amastori tukishima muri rusange rero byose gukurira no gusetsa abantu byo ngo uri comedian is it true comedy ni ubundi mwihariko ariko iyo byabaye nk'umwuga dutera story tukaganira urakoze cyane nize ko kino kiganiro uri buki making a fun ku buryo abantu nyine banaseka musi byose ni iki kikumotivatinga mu buzima ni iki kiguha imbaraga mu byo ukora byose ibintu nkora byose ikintu gikunda biguha motivation ukumva ni aho ucitse intege ukumva ejo wakongera ukongera urazamuka kubera cya kintu gituma kigupushinga kigutera imbaraga ni iki mu buzima murakoze ikintu gikunda kumpa imbaraga nuko icya mbere nuko njyewe mba nkiri mu mubiri cyangwa gifite ubuzima numva amaraso atembera neza ikintu cyose nkora ntarwaye numva nkora ari umuhanzi uzi cyane benshi baramuzi ngo ni Jay Polly niwe wigeze kuririmba ngo kuba uriho nicyo gishoro kuba uri muzima uhumeka ufite ingufu actually ibintu byose ushobora kubigeraho
iyo ufite amaboko turaba gene ibintu byose urakora ikintu cyose naje gusanga hano kiramotiva cyane kuba ndiho byonyine mbyuka nkagira gutya nkinanuka ko hari n'abatabishobora hari n'abatabishobora arakoze cyane cyo n'icyo gikomeye cyane kuko tuzavuga weakness yawe ni na strength yawe ya weakness yanjye nkunda kugira nkunda kugira intege nke iyo nzi ko hari umuntu nababashe iyo ni weakness iyo ni weakness cyane iyo numva hari ikintu nakoze kitari cyiza izo ni intege nke zawe ya nuko nguko arakoze cyane rero turagaruka mu kanya rero nyuma y'akaruhuko tunye tugaruke nk'uko mabyose mutumirwa dufite ibibazo byinshi byo kumubaza kandi yiteguye gusubiza mwiteguye tugaruka mu kanya murakoze rero nyuma y'akagaruko rero y'akaruhuko tukaba turagarutse rero n'umutumirwa wacu Peter mukaba mubona hano Peter tubwiye uvuga indimi zingahe ngenekeranyije indimi numva mvuga cyangwa nshobora kumva ni indimi nkenye harimo ikinyarwanda harimo igiswahili harimo icyongereza igifaransa urumva twakize kera aho narinzi ukakiri bubanze ahubwo igifaransa numvagaho ariko ntabwo nkivuga cyane ndakikurusha igifaransa ndakikurusha neza nane cyane rwose ntabwo arakoze cyane abantu uri umuhanga avuga indimi nyinshi cyane indimi zeze muri enye ariko uvuga iringara no iringara ntabwo ikigande no aya ok arakoze cyane tugara ku musozo rero mu kanya tubwire nagiye nkubaza utubazo abantu baba bagiye babaza hano nagiye nambaza ibibazo benshi abantu benshi baba bagiye babaza cyangwa se bampa nk'ibitekerezo urumva ni ikihe kintu ukumbuye iwacu muri Afurika iwacu muri Afurika nkumbuye ibintu byinshi byonyine no kubona abantu baho ndabakumbuye cyane kubera ko hano muri Amerika muba muri abantu uje aho mwavuye abanyamerika abavuga icyongereza abandi bantu bavuye muri Aziya usanga turi abantu batandukanye abarabu bavuga icyarabu ya urebye ikintu cya mbere nkumbuye rero mu rugo ni ukubona abantu baho tuvuga ururimi rumwe nkumbuye za ndamukanyo cyane rwose arakoze cyane ni icyo kintu cyagutunguye ugeze muri Amerika navuga ko ikintu cyantunguye ngeze muri Amerika ni ukumenya uburyo nimba hari ahantu ushaka kujya ahantu cyangwa ukuntu ushobora kurangisha umuntu ibyo bintu byakundaga kungora cyane cyangwa rimwe na rimwe gusaba ubufasha bikunda kuba online cyangwa ku matelefone nimba ushaka ubufasha ntubona umuntu face to face bikaba ngombwa ko ubahamagara uburyo ushaka amakontakite mukavugana bakagufasha ikintu kuri telefone ibyo biri mu bintu byagiye bingora ubundi buzima ni ubuzima bwa transport muri rusange ntabwo njyewe nari natwaraga imodoka wenda muri Afurika ariko hano nyine narebaga ubuzima hano buri muntu nimba ugiye ku isoko nimba ugiye ku kazi n'imodoka urumva byose byagiye bicanga kubera ko ni ubuzima ntari menyereye cyane arakoze cyane tubwire ni ikihe kintu wagira inama umuntu ukiri muri Afurika cyangwa ahandi ushaka kuza muri Amerika yakwitondera cyane ikintu nabwira abantu bari mu rugo muri Afurika ikintu cya mbere twese dukunda kuvuga ngo reka tuze muri Amerika ngo niho wenda future yawe cyangwa akazoza biri ariko ikintu nabwira abantu bari mu rugo ni ahantu Imana yaduhaye kandi heza cyane dushobora kuba twaba ubuzima bwiza dushobora kuba twaboneraho ibintu dukeneye mu rugo niho hantu hari ubutunzi kamere dushobora kubyazamo umusaruro tukaba twakwiteza imbere si ngombwa kuvuga ngo Amerika wenda niho ubuzima bwahindukira yego ni igihugu cyateye imbere mu buryo bw'imikorere imirimo ariko kandi no mu rugo haracyari uburyo bwo kwihangira imirimo naherutse wenda simperutse mu rugo naherutse abantu tujya twishyiramo ko nimba urangije amashuri
ushobora kubona akazi wenda ugahawe na leta ushobora gukora muri leta naherutse ikintu cyo kwihangira imirimo nyine kitaraba ikintu giteje imbere ikintu nababwira rero tumenye ahantu turi ko naho dushobora guhindukiraho ubuzima ubuzima bushobora guhindukira ahantu murakoze cyane ikibazo cya nyuma ndibukubaze cyanyuma ndibukubaze tuzakora muri tuzakora bukiri ikiganiro nge nawe shaka kindi nicyo kintu wagira inama abasore cyangwa abakobwa bajya gushaka hanze bashaka harutse bashaka iwacu muri Afurika wowe wabahi wabagiriye inama nubwo utarasha gukira umusore ibyo ni wowe niye inama wabagira ariyo kigaro cyacu tuzakora cya kabiri nge nawe tugane kuri iyo pole abantu benshi bamaze iminsi babimbaza hari abajya gushaka mu Rwanda iwacu muri Afurika bagafailinga hari n'abashakira bagafailinga hari n'abashakira hari abika you know so kikintu ushaka tuza kiganiro tubwire bimeze bite sibyo so wowe bimeze bite uko mbyumva icyo kiganiro nk'uko bivuze ni ikiganiro gisaba nyine umwanya urambuye kubera ko nk'uko babikubwiye urumva ko n'abantu bafiteho ibitekerezo cyangwa ama ideas atandukanye abantu benshi barimo kubibaza hano arimo kubibaza n'iki tubarize uwo musore bimeze bite so wowe point of view yawe ni iyi ya uko mbyumva ngiye nk'umuntu uri hano muri Amerika wenda ndavugira muri hano muri Amerika uri muri Amerika experience umaze kubona ya bitewe n'ukuntu ngenda mbona ibintu by'ingo sindubaka ariko kandi turakuze ngomba kuvuga uko mbona ibintu ikintu mbona ngiye ku bantu bajya gushaka muri Afurika cyangwa abandi bagashaka hano urukundo buriya ni ikintu tutajya tumenya mu migani iwacu tujya tuvuga rimwe na rimwe ngo urukundo ni impumyi rero umuntu ashobora kuvuga ngo yakunze muri Afurika ukabona agiye yakoze ubukwe asizeyo madame wiwe wenda bakaza ngeyo harimo ibintu mbona muri buriya buryo ikintu cyo gukunda umuntu muri Afurika ukagenda wenda ugakora ubukwe ugasigayo madame wenda uri kumushakira ibyangombwa byo kuza muri Amerika ubu ngubu biragoye cyane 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 kuri ingoma ya Trump kubera ko kubonera umuntu washatse ibyangombwa ubu biri mu kugora kubazana hano nge navuga ngo nimba ubonye umuntu wenda mwegeranye cyangwa umukobwa cyangwa umusore hano muri Amerika mukundanye it's okay mushobora kubaka urugo ni byiza kubera ko nabonye bikunda kugora kandi ushatse umugore kugira ngo mubane rimwe na rimwe rero iyo ugiye gushaka ahantu kure ugasanga ubuze n'uburyo bwo kudekarara umugore ngo umuzane biragora cyane bigatuma ubayeho kandi nk'ubuzima bwa gisiribateri kandi warashatse kubera ko warasize umugore muri Afurika rero biragora ni urukundo ariko kandi ku giti cyanjye numva bigoye kubera ko ntabwo nzashaka umugore nindangiza nongere musige indi myaka nk'itanu naramubuze njya kumusura gusanga aruka rero biragoye arakoze cyane thank you arakoze cyane bwana Peter kwitabira ubutumire bwacu ubutaha turagukeneye muri studio iyi topic tuzayiganiraho cyane kuko abantu benshi nabonye bayumva kwimbaza ino topic cyane iri very interesting murakoze cyane turashimira abantu bose bakurikiye icyo kiganiro iyi ni Bahati Talk Shop hano kuri Precision TV aba nk'uko munabwiye turi muri gahunda kuma mu rugo turimo kugenda twakira abantu batandukanye twakira n'ibyifuzo abantu bagiye batwohereza hano kuri Precision TV ndashimira technical team yose agiye dufasha irimo Ibrahim technical team good pictures ndashimira abantu bose bagiye dufasha muri ino team nahagaruka rero ngene Bahati Kalisa Precision TV murakoze.